tariki 19 Gicurasi umwaka 2024 turi ku munsi wo kwa gatatu. Twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko ibiganiro bya BTN TV bikomeje kugenda bibanogera. Barakoze cyane Jonathan ndetse na Eric Tech bamaze kubagezaho bivugwa mu cyumweru. Twizere ko ari ikiganiro cyiza cyane, nako kandi mu gitondo mwazindukanye na Tiffany ndetse na Jonathan. Ubwo natwe rero hano nk'uko maze kuyamenyera, ni ikiganiro Sports Zone guhera ku isaha 5 kugeza ku isaha y'isasa w'amasaha 2 yose. Tuganira ibiri kuvugwa mu mikino yaba hano mu Rwanda, ku isi yose, kandi mu mikino yose igiye itandukanye. Nacyo kitugenza n'uyu munsi, turaza kuganira kuri byinshi. Nk'uko maze kumenyera, ekipe y'igihugu Amavubi ikomeje umwiherero ndetse n'imyiteguro, aho yitegura imikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi. Imikino wa Benin ndetse n'umukino wa Lesotho, aho n'ubundi turi mu itsinda u Rwanda magingo aya ngaya ruyoboye n'amanota 4. Ku munsi w'ejo abakinnyi Rwatubyaye Sahabo Gitego Arthur bakaba barakoranye n'abandi imyitozo, ubwo abona bamaze kuba bagera hano mu Rwanda bakaba baje basanga abandi bari bahageze mbere barimo ba Rubanguka Steve. Turaza kuba twongera dukubita akajisho turebe abakinnyi basigaye bazagera hano mu Rwanda ryari. Hanyuma kandi turaza kujya mu cyiciro cya kabiri, bari mu kino ya playoff n'amakipe 4 ari kwishaka amakipe 2, imwe itwara igikombe cya shampiyona ndetse iyo yindi yatsinze ku mukino wa nyuma bikaza baribo iyindi yayikurikiye mu manota, akaba ariyo bazakurikirana baza mu cyiciro cya mbere gukisimbura ekipe ya Etoile de l'Est ndetse n'ikipe ya Sunrise. Uyu munsi rero baza kuba basoza imikino ya mbere yo kwishyura. Tuza kuba tugaruka kuri ino mikino, hari ibyo abatoza batangaje, hari ibyo abakinnyi batangaje, uburyo biteguyemo ino mikino tuza kuba tubigarukaho. Turaza kujya muri bale iraza kuba ikomeza kuri ino tariki 29 hakinwa 1/4. Turareba imikino iteganyijwe uko bimeze, nako kandi tuza kunyarukira ku mugabane wa Afurika. Bamwita Samuel Eto, bamwita Marc Brice, ni umutoza ikipe y'igihugu ya Cameroon. Uyu ubundi Samuel Eto akaba perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku muri igihugu cya Cameroon. Ku munsi w'ejo bakaba barakozanyijeho barapfa icyitiroza kuba tubigarukaho, nako kandi na minisiteri byumvikana ko ibirimo. Hanyuma hanze cyangwa se hanze y'umugabane wa Afurika, ubwo ni ku mugabane w'Uburayi, ku munsi w'ejo mu gihugu cy'Ubutaliyani haberaga ibihembo bya Globe Soccer Award, igihembo cyaje kuba cyerekanwa na Kylian Mbappe. Tuza kuba tugaruka no ku bandi bakinnyi bagiye batandukanye ndetse n'abatoza babonye ibihembo ndetse n'abayobozi babo. Mu gihe muri La Liga uwo bita Jude Bellingham yabaye umukinnyi wa season, mu gihe uwo bita Dovbik aba rutahizamu wahize abandi, mu gihe uwo bita Lamine Yamal yabaye umukinnyi mwiza utarangije imyaka 23. Umutoza mwiza turamugarukaho ni umutoza wa Girona. Byose turaza kuba tubireba. Kyle Ancelotti ati ninasoza umupira rwose gutoza ayandi kipe nzatoza nyuma ya Real Madrid, ariko ngomba kubanza gutwara na Champions League kwanza. Hanyuma muri transfer zigiye zitandukanye, Vincent Kompany impapuro za nyuma ziri gusinywaho kugira ngo yikeze mu kipe ya Bayern Munich. Ese kugira ngo ikipe ya Bayern Munich itekeze Vincent Kompany umanuye ikipe mu gihugu cy'Ubwongereza byavuye he? Turaza kuba tubigarukaho. Inako kandi ikipe ya Barcelona na Hans Flick nabo bamaze kuba bemeranya kujya ino kipe. Hanyuma kandi uwo bita Timo Werner yongeye amasezerano cyangwa se yongeye ekipe ya Tottenham yongeye kumusaba ngo imutire muri Leipzig, niko byaje kuba bigenda. Tuza kuba nabyo tubigarukaho. N'amakuru menshi agiye atandukanye ku mugabane w'Uburayi, murabizi ko n'igikombe cya Euro ni transfer, nibyo tuza kuba tugarukaho cyane. Ni mu kanya gato njye nitwa Karera Kayihura, ndaza kuba ndi kumwe na Kayitare Serge, turi kumwe na Yves ndetse na Jeff ku buhanga bw'ibyuma, ariko kandi turi kumwe n'abafatanyabikorwa bacu bagiye batandukanye. Tugiye kubanza guha akanya, hanyuma twebwe tukagaruka mu kanya. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko, izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda, kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama, iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits, iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kuri ekara. We'll be right back.
waruzi yuko kimwe cy'agatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye niko bwiyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL magodoro dodoma Gicurasi ni ukwezi kw'inkuru nziza y'urukundo rutavangiye ni ukwezi ko kugeza ibikombe mu bicu muri shampiyona zose z'iburayi On devrait faire équipe. Ou quoi ma fongoro yuji nunga mubiri? De ma cuisine à la vôtre, bon appétit. Kuma film nama seribjindo wanure, imichino yanyuma nibiro ribja kataraboneka, Gicurasi nukwezi kwa makuru meza, ya jenewe, awa fata muguzi, ba Canal Plus. Ese waruzi ko gukebwa abandi bita gusiramurwa bigabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida ku kigero cya 60%. Byongera kandi amahirwe yo kutandura indwara zifata imiyoboro y'inkari zandurira mu mibonano mpuzabitsina n'izindi zirimo kanseri y'inkondo y'umura w'abagore. Nubwo gukebwa bigabanya kwandura virusi itera sida ariko ntibiyirinda 100%. Uwasiramuwe agomba gukomeza ubundi buryo busanzwe bwo kwirinda virusi itera sida aribwo kwifata no kutishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Igitsina gabo rero nyamuneka nimwitabiriye gahunda cyane ko serivisi yo gusiramura iboneka mu bitaro no ku bigo nderabuzima byose byo mu Rwanda kandi na mituweli irabyishyura ku bindi bisobanuro mwahamagara ku murongo wa telefone utishyurwa 114 ubu butumwa n'ubwa Minisiteri y'ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami rishinzwe kurwanya sida ariko ubu byamvaga by'amavuta ukoresha muri iyi modoka yawe nibwo kuki nsanzwe nkoresha yo mbonye Vukuri ibyo koresha amavuta uzabumbwira koresha amavuta meza cyane yizewe ya Ruby Giant kuko ari amavuta meza cyane ya sintetiki hakoreshwa ku modoka zose aha kandi tunagufitiye amavuta meza cyane ya hidrolike yifashishwa muri boate ku modoka za automatique kubifuza amavuta meza cyane ya Ruby Giant muradusanga mu maduka atandukanye cyangwa se ukadusanga ku kicaro cyacu ku muhanda uva Nyabugogo werekeza mu mujyi rwagati ku bindi bisobanuro yifashishe nimero ureba kuri ekra yawe Kuko duhora twifuza kugendana n'ibigezweho Sayona Rwanda ibafite ibikoresho byiza kandi ku giciro cyiza birimo televiziyo frigo radio cookers ndetse n'ibindi byinshi batanga garanti ndetse bakagufasha gusuzuma no gusana ibyangiritse bakabikugereza mu rugi wawe mu gihe waba utuye Kigali ibi byose babigukorera ku buntu mu gihe waba wifuza kurangura cyangwa kubigura mu byiciro nabyo birakorwa Sayona Rwanda your dreams made real nibyinshi biduye ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba mwarakoze kurambana natwe Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Where stories come alive from the heart of Africa, it's the BAL playoffs and finals. Join us in Kigali, Rwanda from May 24th to June 1st at the BK Arena. The biggest show in African basketball is here. 8 teams battling for the championship. Grab your tickets now at ticket.rw. Be part of history, all for the final.
Times ikuzaniye filme mpuzamahanga udakwiye gucikwa mu cyongereza. It's a bunch of lunatics! That's what you deserve! Ariki Faransa! Si vous voulez gagner dans la vie. Ndetse no mu Kinyarwanda amasaha 28 iminsi 7 n'ibyishimo bidashira. Gura bonma yawe wishimane n'umuryango wawe. Star Times Enjoy Digital Life. Hagamijwe kurwanya ubwandu bwa virusi itera sida mu Rwanda. Abaturage begerejwe serivisi z'ubujyanama, izo gupima n'iz'ubuvuzi. Izi serivisi zirimo kwipimisha, guhabwa udukingirizo, kwikebesha ku bagabo no gufata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida. Ziratangwa mu bitaro no ku bigo nderabuzima byose mu Rwanda kandi ku buntu. Twese rero cyane cyane urubyiruko turashishikarizwa kwitabira izi serivisi kugira ngo dufatanye uru rugamba rwo kurwanya sida. Mugore utwite, nyamuneka ukimara kumenya ko wasamye, urakangurirwa kwihutira kwipimisha inda kwa muganga kugira ngo bagufashe hakiri kare kurinda umwana utwite. Erega kwirinda biruta kwivuza. Ubu butumwa n'ubwa Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami rishinzwe kurwanya sida. Wigeze ugira igitekerezo cyo kubaka ari kugorwa n'amahitamo y'uko inyubako yawe izabimeze, uhereye hanze kugera imbere muri salon mu byumba kugeza aho utunganyiriza amafunguro? Si nkubwira ngo igisubizo cyabonetse, ahubwo ngwino wihere ijisho muri showroom nini cyane muri Martin Business Park. Iyiherereye mu cyanya cyahariwe inganda Masoro, waba unyuze Masoro kimwe no kuba nayo inzira Kimironko, aho uzahasanga ibikoresho byose wifashisha mu bwubatsi kuva ku makaro ya brand ya Twyford, simi yubaka, ibirahuri kingisha inzugi n'inzugi ubwazo, toilette, shower kimwe na accessories zazo, langet, gypsum, marine board, stainless steel n'ibindi byinshi. Uretse kugira amahirwe yo kwerekwa aho byubatse no gusobanurirwa uko bikorwa kugira ngo yoroherwe no gukora amahitamo, ahabwa n'igabanyirizwa discount. Ikaze muri Martin Business Park tugufashe kubaka inzu y'inzozi zawe. Uko wakwiyandikisha mu kigega RNIT Iterambere Fund? Kanda akanyenyeri 589 urwego. Ikaze kuri serivisi za RNIT. Hitamo ururimi. Kanda rimwe. Hitamo serivisi wifuza. Kanda kabiri. Shyiramo nimero y'indangamuntu. Shyiramo icyo ukora. Hitamo ushaka gushora RNIT Iterambere Fund. Kanda rimwe. Shyiramo ijambo banga cyangwa PIN. Emeza ijambo banga cyangwa PIN. Ubona ubutumwa bukubwira ko ugiye kwiyandikisha n'amazina. Uremera amategeko n'amabwiriza agenga ikigega RNIT Iterambere Fund. Kanda rimwe. Uhita ubona ubutumwa bukubwira ko konti yawe n'amazina ari muri system ndetse n'ijambo banga. RNIT Iterambere Fund. Iterambere kuri bose. Nyuma yo gutumikira badutumye barimo RNIT Iterambere Fund, barimo Dodoma, barimo Intracofit ndetse n'abandi bagiye batandukanye ndetse na RBC ifatanyije niyo bita Minisiteri y'Ubuzima. Kaita, wayikaze. Urakoze cyane. Meze neza se? Meze fresh, everything so cool, buri kimwe cyose kuri njye kiragenda neza. Wabwiye inkuru nziza. Ngitatume ngo iki cyumweru cyawe kigenda nabi. Ku wa gatandatu noneho umuntu uzambona hano. Nuko uzajya kureba umwanya wa gatatu muri bare meze neza cyane. Harya ubwo ntuza bari hehe? Nyibutsa Shiro iraza kuba yakira ikipe ya Vision Intare ziri he? Intare ishyorongize kuba yakira ikipe ya Ice Muhanga mu cyiciro cya kabiri. Ako nashakaga. Twe tuba twinjiye mu kibuga tubabwira uko bimeze. Uwitwa William Saliba n'uwitwa Gabriel Magalhaes bagize uruhare mu gutsinda ibitego 29 kuva batangira gukinana. Gutsinda kuva batangira gukina, bagize uruhare, ntago aribyo batsinze nyine, bagize uruhare kuva batangira gukinana. Gukinana muri Arsenal ni imibare iri hejuru, kuba bameze neza cyane, kuba defender ni imibare iri hejuru. Ejo bundi sinzi match nabonaga nkabona Saliba ameze nk'uri gukina imbere. Saliba sigagenda sigagenda kabisa. Hanyuma tumeze tuhasi meze neza. Nandi mbona kubwira mbishe uri kuvuga ibintu bya RBC. Ive se bigenze bite? Ive urabona nabaye umuhondo. Uze ngo ntagaruka hano ariko ntibyamukundira. Naye mubwiye ariko. Naye nabikubwiye kugira ngo nayanjye. Urumva? Urumva ngo RBC ngo abantu
barebe uburyo bajya kwipimisha nibasanga ari bazima bifate ndi kuvuga sida hajya ni syndrome d'immuno deficiency bagoki hajya vuga gute sida syndrome immunité Deficience akize papa. Deficience akize. Deficience apana deficience, deficience. Ehanyuma hano uravuga ati rero ubwo kera turabana wajya kwivuga mu Kinyarwanda ngo sida yivuga ngo sinzandura indwara data atanduye. Yego. Urukumva? Amagambo ubwo niwe mu Kinyarwanda nyine babihinnye nyine. Eh. Ati sinzandura indwara data atanduye. Ubwo rero abantu bipimisha mugasanga muri bazima nyamuneka n'umutima wahagaze witegereje igisubizo yego sho nejo bundi wagombye kumenya izo mpagarara ugira ukazirwanya akirika yego cyane rwose ukazirwanya akirika rwo biraza gusaba iki biraza gutuma wifata nubona byanze uraza kujya muri farumasi mu mabotike ahantu hose udukingirizo turahari ukoresha iki gore agakingiriza bari gukoresha bundi nyamuneka n'ujya no ku bundi amagara asigasirwe ariko kandi nabonye tumaze ibyo bavuga ngo inzoga siza bato nabonye Fabiola Munchama cyaje duhaye nashyize kuri stato abantu bavuga atabantu bararangiye ya nzoga ngo yitwa gute magwingi nakumvishe magwingi nakumvishe kirabo twumve magwingi Yo bakizeho magwingi ni musanze tuzabagarura cyangwa niyo mpamvu nyakagezi yikwepe akigera mu magasho ahunze magwingi se ubwo rero tugatuma turavuga ko nyamuneka umwe mu rugero ikindi kandi utaza no kunywa bikaza kugushora mu bikorwa bibi kuko cyane cyane by'ubusambanyi izo ngeso abantu bajya bavuga ko ngo zijye zijyanirana yego rwose rero mukore uko mushoboye yego muze kurwana ndetse no kurwanya iki cyorezo cya sida kandi dushyize hamwe tuzagitsinda waratsinze covid sari ubwo nabo bantu bakuru bihagushuka abana attention akiza gihari se ko Rwanda Investigation Bureau ihari cyo nicyo kiza cyambere liberale rwose cyane uzazana ibintu bya Yesu azaza bazamuta muri yombi wo ntago azaba ari uwanjye rwose okay ngibyo rero ubwo iva rebe nakantu mwohereje kugira ngo dutangire namakuru yacu faster mana hitamwa ngo nga thank you ngo for contacting Eve abinyamwe n'ibyapa so twizere ko n'abantu badukurikira bameze neza cyane duhere ku kipe y'igihugu amavubi ikomeje umwiherero wo kwitegura imikino ibiri ngiye kubwanjye mbara n'imikino inoroshye kurushije twakira imikino ntitutayitsinda ikipe y'igihugu amavubi mbere yuko tunasesengura tunavuga ibiki twakinye na South Africa tunavuga abantu baje nizo za Botswana twakinye nazo na za Madagascar zirakomeye kurusha Lesotho izi ngizi tugiye gukina Bene twarayibonye Bene twakinye imikino ibiri iwayira tunanira ino bigenda uko idutwara amanota kubera muhireke Bene uzubaye gato yakumera urumva nukwitonda Bene yo nukwitondera kandi ari ku kipe yitwa Lesotho atatu turabona advantage zirimo izi kipe zose nta nimwe izakinira mu rugo n'u Rwanda nuko n'u Rwanda nuko oye twe tuzi amahoro azaba yaruzuye nindi kuvuga natwe nyine advantage irimo tuzasura Lesotho itari iwabo dusure Bene itari iwabo ako witondera amavubi witondera amavubi rano yava ngo aya ni amavubi hari ijya amavubi aba biri mu bihe byiza umunsi wundi ukurikiyeho sitwabibonye kagutengwa se dutsinda ajya twanganyije na Mozambique Senegal kadutsinda ku wanyuma kuri penalite nyuma yaho byagenze bite ikipe ntari imeze neza iri kwitwara neza aya nitondere cyaramonye bita Hakim Sahab gato bya buduru ekimoto ndetse na Gitego Artile
hamwe na ntwari fiacre motoro saje yuzuye atwibutse abantu ko peta afite umuntu kora afuze heruka zo bajya gukirana muri Madagascar nabwo yahamagawe nibwo yaragihindura equipe twaranabivugaga ko ari ibintu byumvikana cyane aranakwagarutse ari physically fit kimwe byo mu ntashidikanyaho urukumva ntashidikanyaho na gato ikitwe bwugarize bwacu bwugarize bwa baradanagiye ako nta kuntu wazafata nta wari waxe noneho ako nta kuntu wazafata nta wari abakina muri axe nta kuntu wazafata nta rwatugira kamushyira kabiri bakamumenya ntago yagiye ubwo nahashyira napfa umuntu nashyira ku ruhande yaba ari mutsinzi anjeje kandi tumaze kumenyera manzi na rwa na mutsinzi yandi niwe muntu nashyira ku ruhande oya ubwo buryo washyira manzi niwe muntu mbona waha buryo washyira manzi ese manzi nibuka yara yoni yatwaye igikombe cy'amahoro ngayibuka none ibitego byose tumaze gutsinda burya kujya utakaza umupira uturutse muri Ajax watakaza umupira uturutse muri kabiri manzi myinshi yabaga hanze burya urazi icyo giheza kuri kabiri abo muri Ajax ari kuba bari stand by bavuga ati turi tayari ntabwo ari uko kidutsinda ariko uri mudafansi wanyu ngo utakaza umupira nkuri kaba kabaye ko nyine urabona ko na baro zihagiye ahasanze zimunanira kuzikira muri mukino kina kabiri n'umuntu ubuzi kugumana baro zimunanirwa no guhindukira icyo kibazo cy'amazi zose zari babura hano hindi impamvu nari mvuze niba ngo yagombye kuba yahindukira gutya ariko ukabona wahise ajya mu yisanzu na Angele katubareke ko axe yabo niyo yaraturyohanye kuva muri zare kandi dufite crema dufite rwatubyaye Clemento kabiri yabwo yayitera ntuza nta burana ariko nani mpamvu ntuza ntaje ariko nani mpamvu kuvuga ngo kabiri barwatubyaye nabande dufite bakina cyane jibe n'umukinyi mwiza rero ngo buriya imabure ntagenda aya unyobye mabreko burakabiri yayiki nariko dufite oya ndi kuvuga muri we muri axe dufitemo Clemento dufitemo Yunusu dufitemo rwatubyaye dufitemo Manzi dufitemo Ange dufitemo Mabre aragenda ntanu gari bugende wenyine aragenda hagati ya Yunusu na Clemento Yunusu ni ugenda Yunusu Clemento no mukinyi wa mbere muri champion y'u Rwanda we na Kevin no bakinyi beza batwiyeretse kabisa muno mwaka bakina na pressure nta pressure ho match iri ubwo no mu Jamaica ro Clemento yagiye muri APR yaransaga amabaro cyane ashyira bari akuntu asigaho afite uya kinisha na defense Clemento kuva muri Lens Sport wabona ko ari umwana uzava mu mukinyi wa gatanu Clemento angiye Clemento akiri umupeta na style nziza Clemento akiri umupeta kinano bita kwazinga urukumva nayo banakoza mu mukinyi singube burafite muri umuna we nawe ufite buri abantu bose baba bafite impano bafite wabaye kapiteni wa w'ikipe y'igihugu amavubi muri rugby bitwa Onesmo bafite ugeze kuba umunyamakuru witwa Dani ariko bivamo urukumva mushiki wabura nawe ugeze gukina football ariko nawe asa nk'ubireka urukumva banza baramubujije hanyuma murumuna wabo umutoya ni umu DJ arabyina yitwa Bobo n'umupeti nawe ubona ko murumva nyine ni umuryango ubona ko ari umuryango wa famiye mama wabo nimba ari mudugudu nimba ari mujyanama njyanama w'ubuzima hafaho umwana w'umuhanga rero urumva yazamukanye tara n'ubundi gihe namubonye cyane ameze neza cyane urumva ko muri axe baruziye kabisa muri axe ubwo turimo turavuga ko haje na rwatubyaye mu izamu naho nta kibazo tubafite mu izamu nabwo hagomba kugira ugenda ujye ufite abazamu babiri bazima ko babiri twarabonye ni bazima ujye ufite abazamu babiri bazima kuko twatangiye kugira kuri tubonye baba kame bagiye tubona kimenye ukuntu bise bari bahari nuko bigize nabi nyine nibyo nkubwire bifata imvune ya kimenye no gusubira inyuma ko kimenye nta nubwo yasubijwe inyuma n'imvune covid iri mu bintu byamusubije ako mani nkiyo kwizeraza kuba none ongeraho kwizera none iyo kwizeraza kuba meze nk'abakinyi bitwa wa rwatubya buduru ku ma discipline yabo umukinyi twa kimenye yiva kazoguma muri formes byari kugenda bite ahubwo nyine ahubwo nkubwira ngo twagize amahirwe kiboneye Maxime si twari dutangiye gukirisha ntuza Pierre hajya Pierre yigeze guhamagara Pierre na Dolphe hari igihe twabonaga ari Pierre na Dolphe bagiye kujya bagisimbura kujya guhamagara Pierre niko zane hamagara ari hungu no ukongera ntuza Rwabugiri ye na Rwabugiri mara yigeze guhamagara mu kipe y'igihugu ubu ngubu Rwabugiri mara ahantu ageze ni umu benchi mu mikino y'agaciro pre-season none Rwabugiri n'ejo bundi ni vuba nta nubwo ari kera nta myaka itatu ishize Rwabugiri mara ahantu ageze ni uko kwirukanwa mu ikipe ya Gorilla nta mukino n'umwe akinye kandi imikino ya nyuma ntuza ntiye nayikine ni Ivo yikine wa muzamu matumire ntayakine ni Ivo yikine ahubwo ubwo nako twari tubuze nde Emery mvuye kuri
urumva gadi yabonye ko bura gadi yabonye bura gadi yabonye abana ari guterera amahirwe bari guterera ibintu amahirwe babonye avuga ati kanze ari utweze kubivuga sinzano umutweze niba niba ari ikintu cyambere abazamu bagombye guprofita nino karanse kuko ntabwo aho haretse urumva nka kera aho haretse papa haretse aho ngaho tukubiza mu mavubi urumva nka kera warareba gukabona ivise uko ari kutujyana mu cyakabiri urumva warareba gukareba wamena muri bakame ukamenera muri ndori urumva na yemeri ukabona ntibishoboka ariko ejo bundi byashobokaga byose cyakrese hari umuntu witwa gadi cyakre ntarinze asohoka hanze Rayon Sports bwa mushatsi riyase witwa gadi mpamvu nuko witwa nimba ari jobe yamurishije benshi kandi rero muzamuje arakuvangukira mu kipe ya Gambia Jobe yazanye izina ubundi anakina mu kina kina mu gikombe cy'Afrika yazanye izina kandi kimwe twe twumvaga ari Jobe uzabanzamo kandi gadi yabanje gukura mu nzira ntari bisi Jobe nawe aragenda yikoraho buriya ari mu batanze ikipe ntiyajya mu cy'Afrika giheruka Gambia yakigiye Gambia oyi hakigiye gikombe cy'Afrika Gambia imaze kwitwa gikombe cy'Afrika oya ndavuga igiheruka yarabatanze hageruka cyane niwe wabatanze iki cyo muri Cote d'Ivoire leba neza pa ah ikose Gambia ikirimo ah baba cyaheze wowe watanze ni pavel inzira mana ni nzira ne ntinoze ziko ari ni nzira Gambia ikirimo Gambia ikirimo ariko yavuye mikubiswa imikino yose we nibyo Gambia y'umwaka ntabwo yitwa Gambia y'ikigambia yo imiki imaze kwitabira inshuro ebyiri zikurikira hamwe ndabyibuka nayo ngitiranye na ntoze ako Jobe nawe yatanze igitego kuri Gambia ari match yatanze igitego umuntu aza muri Musanze kora up ya mbere ageze akiri mu akijya muri Musanze match yakinye yatanze igitego naje Pavel nawe yatanze nibyo Jobe kuri gadi nari mutiranye na ntoze kuri gadi nubwo ntwari fiacre yaje ndetse n'uwenda no turaza kwibaza cyane kuri gadi na Adolphe kuri gadi ikiri buze kuzikora kuri gadi uvuye mu ntara muzamagaje na hehe ugiye Musanze bagukiyeho ntari bi Steven akinye match ya mbere bayi bibazo gadi agiye mu kibuga atangiye gukora bimwe na bimwe Gilbert amugira icyizere mubanjemo hanyuma bazanye Jobe nyuma yuko champion rangiye bazanye Jobe ndetse nawe amurisha bench simbona Adolphe yego nibyo twiyeneze mu kipe ya Kigali ariko simbona Adolphe nawe yagize igihe rega mikino ya mbere ntiyayikinnye ariko nka faze ntiyayikinnye yego ariko simbona Adolphe wakanze gadi wamaze gutinyuka imbere y'abo bazamu babiri bose hagati ya Adolphe yaba Adolphe yaba gadi wagenda sava buri muntu afite n'icyo ariko nanone simbona Adolphe yakanzwe na gadi buriya hari abantu nk'ibingibi nka Adolphe shobora kuba noneho ni umwitozo aba ari no ku rwego hano umutoza avuga ati ahubwo uyu nta narusha fiyake Adolphe hari abajyama batayiminga icyo bita amahirwe Adolphe akora n'umwitozo mwinshi cyane abajya batayiminga ikintu bita amahirwe umuntu watayiminze amahirwe natinya none umupeti bita gitego reba nka gitego mu kipe y'igihugu na Marine ntabwo yamukinishaga imikino yose dojya ukabona ntuza yamwicaza undi muntu watayiminze amahirwe yageze mu kipe y'igihugu n'umuntu wita Gilbert na wa mbere wafindi nawe wa mbere abana barafinda we ni nawe wa mbere barafinda hano umuntu wamutekerezaga akiri muri nawe mukinnyi wa mbere watayiminze amahirwe undi undi ni uyu fiacre yabonye ikipe y'igihugu n'abazamu bahari ugate kaze mbere ku ndi mutaya yanjye ndakwereka ari muri iki rumva rero ni na byo karite ngiye mbaramo Adolphe yakora abazamu baba bashapu ku buryo ageze ahantu kuhava bigoye arayibona yego ntiyabanza ariko abati nanjye sinzabure iyo ntuzi yo korapa erega izi na avantage zirimo zizi nk'uburyo bwa karriere ariko neza avantage na avantage zirimo uburyo bw'amafaranga ikipe y'igihugu Amavubi isigaye ikomeye dore ko kubona mediane nk'ikera akabuga izuba ryagakubise noneho dore ko kubona mediane nk'ibi byatsi byari cyane dore ko kubona mediane nk'ingi yaririmo migi yaririmo haruna undi yarindara bakiraga n'undi sisiteme ya 4-4-2 migi gatandatu hano 8 karekeza kina ku 10 ni ya kera ni duheruka kubona nziza ya kera ndetse duheruka kubona ko ni aba jihad ntabwo ari ryoshye ni yari ryoshye duheruka kubona iyo mediane ko ntabwo twavuga ngo tuzi muhajiri mu ikipe y'igihugu rwose wa wundi watweretse ngo yakinyoya ntabwo tumuzi duheruka kubona mediane nk'iyi
wenda mahirwe yandi twagize kumva haramutse akinye mu kibuga Jihad Mediane kumva saba kimina na nono Steve urundi rumwe rukajyaho Kevin urundi rwajyaho York ukajyaho York Rek vurundi York findi kaza simbu ya kaza simbu Sese ubyumva wo? Eh ahubwo York yaje wa mugana. York ni umukino kubanza mu kibuga. Ushize ntiyarahari. Ni umukino mwiza rega York. Ushize ntiyarahari. Ahubwo no hagati burabyasobanutse. Hagati burabyasobanutse. Nuko ntuzatahamagara. Save. Keretse ntuza naza Casemiro. Oya nabonye. Keretse Casemiro. Nabonye gusobanuka kwa Mediane kumutoza. Umwe mu bantu rwose adashaka ni safe na nabibo. Nyine ndi kukubwira. Kubijyanye no kubanzamo kwa. Uko naza namukinisha. Ibyanjye no kubanzamo kwa Rubanguka. Kuko ubushize ntuza byiyakoresheje zose hamwe harimo Rubango ntuza Boneri ari ako na Sefu azasimbu Sefu nagari amahitamo ye kumukiyo kiragata Samana Patrick se aranyanyagira cyangwa arongera agende ahagaraga dufite ataka benshi se ndabeke uretse ko bitewe n'ukuntu Arsene yitwaye I was going to go to the house. Uburyo abantu bahamagaye Barcola atabanzamo Barcola urasimbura je yabanjemo je kigize ntuzo nziza ya nyuma ako nyine ariko ntaba je yabanjemo jo n'ibi bya Claude nyine byo nta wabishidikanyaho gwe ndavuga nko kuri Hadji nzarasya abagenda baracyarimo oya rega ari cyo gitangaje nabonye ari kimuno umutozo makima tuzagenda Arsenal kuva yaza Arsenal rahamagarwa makima tuzagenda Arsenal rimo kabisa ashako nakunda tayariko uyu mutozo kuko umukinyi uribuka ko bitazerifane yaragiye kumushyira inyuma usko abakinyi twara bafite taye ari Jihad Kevin na Gilbert bonye namugisha bonyine batatu kandi ni ibisore ni birenga abandi bose defanso ni bikoko gusa defanso ni biko defanso umuntu ufite uruti ruto ni manzi na rwatubye ariko nabo ni nako manzi manzi na umborenga ariko barakomeye ariko reka nkubwire barakomeye barumye ngiye nimugora nivugana n'abajamu bari mu kipe y'igihugu urukumva ndee turigana gako semantiki tuvugisha ukuri sama yarakwiye kugenda Gilbert atubwira ati yo bo atahubwo kereka ari by'umutozo atari ku kitwa Gilbert mu mwitondere Gilbert kuri yose ari ikintu yose ikintu kizabaho ni ugutinya kumushyiramo ko bariyo match kandi n'ikindi ngo ni umunyamugi mubi cyane urumva ikintu kizabaho umutozo azatinya kumushyiramo ko ari match ya mbere ako ni impano y'uwa ariko izi ni match wagombye kumunyamugi Zidane ntitumuzi mu gikombe Zidane ntitumuzi oya tureke na rezo zerashitis oya ndi kuvuga abana biwabo Zidane we ntitumuzi mu gikombe cy'isi cyose cy'imyaka 17 mu gikombe cya Afrika ko nawe uteraga ntabwo yahagararaga ku kibuga cyose cyabaga ari iki Seman Eric Zidane afite imbere yo bita bimutaramu yitwa nde mundi yari mundi muri Mediane muri Mediane yari ndatimana yari Zidane hamwe nuwo bita Butera Andrew ruhande rumwe ruriho wo bita wandi mu tibingana tibingana Charles urundi ruriho wa mubumbyi oya mubumbyi yari imbere Mujya rumwata imbere gato yabo haratsinziritsye imbere gato yabo hari imbere abantu nze bahakinyaho gato hari umpete w'umufaransa oya imbere ya Zidane na Ndatimana hakinaga pete wambaraga icyenda hakinaga ntuza Butera oho imbere ya Butera kuri attack yakinaga ni turatsinziritsye uyu umpete wambaraga icyenda yitwa nde igikara nziko ikipe yakinaga mu turatsinziritsye igikara wambaraga icyenda rufite icengura ibi cyane yitwa nde ara numwe bakinye banambabaje kabisa yitwa ndeze yitwa nde wambaraga icyenda nzemba kurebera abajene cyo gihe kipe n'ubwo byatwa turimo turavuga kuwitwa Zidane Zidane abakinye babo abana biwabo ntago ajya apfa kubona amahirwe ngo bayapfushe ubusa kuko uzumvuga se Ndavuga Bonfils Kabanda Bonfils Kabanda Bonfils
ne watakaga ukwambaraga 9 simbanaga na Mico Justin n'icyo ahubwo ni giye banakinanaga we na Mico n'ata takabagenda nande kuko dore ikipe sibyo ikipe yose mise nyibona nubwo ntabonye ababanjemo abazamari kabesa ategikimana kabesa uzahantu ngo aba kabesa ngo mu muzamu imusanze mu gipangu cy'igaraje ku reka reka izina ry'Imana Steven ntaribe na Marcel nzarura na n'umwe gikina muri aho ntaribe Steven nzarura Marcel n'ako gikina uriya ntaribe inyuma hari Emery Bayisenge kapiteni Eugene Habyarimana uyu nta winzi Celeste Ndayishimiye etware zanle etware yamuni ikipe ka rushesha ngo gamishe nawe nta gikina rusingiza ndekwe Jean uyu yarakinaga ako yagiye na nubuga nubuga ngo hakinaga Emery Bayisenge urumva akenana na Foste urumva Celeste na rushesha uruhande uruhande rimwe rushesha ngoga urundi ro Celeste urundi ro Celeste Muzamari nzarora Muzamari nzarora hagatari bene data Janvier Andrew Butera Robert Ndatimana Eritse turatsinze abuze ko akenshi cyanze no na Zidane abakinyi babanzagamo hano yabaga ari Zidane oya yabaga ari Butera Butera Ndatimana na Zidane cyangwa turatsinze yego umwe muri bo abahandi rimwe Charles Tibingana rumva urundi riho Ruhinda ntabwo yakinaga. Ruhinda ntabwo yakinaga. Urundi ruho Urundi se rwabaga ruho Bonfils ra? Kaba ndakinaga ku ruhande harya. Oya. Kipe ariko ri kudutwara umwanya wa. Dutwara umwanya wa magare tu kutumarira isukari. Ubu tujya kwibaza ku bantu ari ku magare. Yeye bari. Tujya kuba ku bantu ari ku magare. Mujya mangwa ibere Musanze. Ega data. Gabesi yaje mangwa gukina muri AS Muhanga yifitiye dread. Wana kazama kaza ariko wanatakibikunze kabisa. Yarabivuze. So ngibyo rero ni ekipe y'igihugu amavubi. Kije kiraga nitwa kazungu ngu kazungu numutoza w'abazamu ba Nkombo FC. Numve nawe bakinyi ngu ntabo tugifite. Ngo bavuze ngo dukeneye under 17 icyayi wayikuraye mu Rwanda. Ubu ngubu se. Barahadisubije. Ni mayiruka guhamagarwa se. Aha. Barasubiye barana. Ntabwo bari kuri calibre nk'iyaba bana. Abantu baracyaje. Bari baracyaje, ibyuma birapima bamwe bibavana mwo za MRI zikubita igufwa rigasanga afite 25. Arobita Vivens zira selection zijya kuba ukumva yigaga mu wa kane secondaire. Selection zari U15. Oya ari U15 bari abana bato cyane. Ubu bambwira ati rero wowe tugiye gusubiza mu wa mbere secondaire. Kugira ngo ubone ko hamagara. None ukine utangire ujye mu academy. Agati byo ngibyo ntago bibo. Ube mu wakaro nye mu wa mbere. Yari umumediateri uzukunareshaga. Uzukunareshaga. Muremure w'igihagararo z'umupira ariko abwa ati sha. Nubwo byagiye. Iwanyu bari no kukwica. Kirese tafite ababyeyi babakurikira. Ngo kuva ngo avuye mu wa mbere, ngo avuye mu wakaro nye mu wa. Cyo iyo namavuba rero ka twinjire mu kicho cya kabiri, kicho cya kabiri imikino iza kubikomeza, ni imikino ya nyuma ya Fazare. Kipe ya Vizio rwose abanje kujya kumva icyo bita ihumbezi. Tengiyo Karutsiro Vizio Vizio Eden Rock Akungo ntiyarayeyo Ntabwo yaraye Oya No the fresh it comes with Kandi muvunya abinyibwire nge Ani sanga Yesu Muvunya yambwiye ngo turi Bara kubanza barayeyo Aze ubwo nuzo ubaye bari sanga Arate ni mugoro wabagiye Ikipe ya Arana ni mukagoro wabagiye Vizio Go muvunya fix Ifite gahunda sana Vizio Ifite gahunda pe. Ifite gahunda ni ikintu cy'ambere kikwemera ko ikipe ifite gahunda n'uburyo yihangana. Gahunda pe. Uburyo yihangana yitwa Muvunyi Fils. Ah. Yaramwihanganye. Cyane. Cyane pe. Muvunyi Fils mikino yakubise. Cyane. Ubu ngo ikibazo w'umuvunyi araje. Ikipe na mwiza amukira muri kure. Ajye kureba inda zamura mu cyaka. Birwagiye naho kujya muri ka mugatebo kamwe na bantu bose. Muvunyi Fils aramutse agiye kugwanga agiye kuzamura ikipe. Ndakurahi ntiyazaza agiye kujya mu gatebo kamwe n'aba batoza bazamura amakipe bakisubira kuzamura muvunyi nawe arabizi kumva muvunyi nawe arabizi uburyo ikipe yamunaniye uburyo ikipe yamunaniye mugoye nawe arabizi ko atashobora kuyizamura ariko binagendanye na politike y'ikipe ariko nanone gute ko bajyaga mu playoff bikabibazo cyaje byihora n'amahoro murage bidukikije
So hanyuma twavuganye n'abatoza bagiye batandukanye Serge, twavuganye n'abatoza bagiye batandukanye. Mbanze ndebe uko mbigenza kuyitwa Muvunyi Fisi, ariko twari tunabwiye imikino imaze kuba by the way. Nubwo ngo ikipe yitwa Rutsiro aho bita mu kimanya wa kabiri mukebera iraza kuba akiri ikipe ya Vizio iri ku mwanya wa mbere. Mhm. Vizio ifite amanota 6 kuri 6. Uko imikino yombi yarayitsinze, yaba umukino yatsinzemo Intare ndetse n'umukino atsinzemo ekipe ya AS Muhanga. Mugiye hano ruguru ishyorongi, ekipe y'Intare iraza kuba ikina n'ikipe ya Muhanga itaratsinda umukino n'umwe ku imikino ibiri maze gukina yose yarayitsinzwe, yaba Rotsiro ndetse n'uwa Vizio. Aza kumva ubusobanuro bwa Budu. Ifite ubusa. Hanyuma Intare yifite inota rimwe ryayo. Yego. Kimwe cyo gihari nuko ikipe ya Vision naritsinze uyu mukino. Genda abanyekarifiye. Ya Vision. Itsinze Rutsiro Rutsiro. Umva. Nahitanye karifiye. Sha. Irabigize amanota 9. Nahitanye karifiye. Irabigize amanota 9. Irabisigaje Intare hanze. Irabisigaje kwakira Rutsiro. Ikindi kiraba kirimo irabisize ikipe ya Rutsiro. Iyikurikiye kuko Rutsiro ifite amanota 4 irabisizeho amanota agera muri angahe muri 5. Ikindi ku mahirwe ya Muhanga Shabirabirage ku mahirwe ya Muhanga n'Intare Rutsiro mutsinze Vizio, Muhanga gatsinda n'Intare cyangwa Intare gatsinda Muhanga. Aho yantuza ni itsindwe no match yarabirangiye Muhanga. Ariko nyine ahubwo izi kipe ahubwo se ibaze Vizio itsinze dore kuri umushonga gikomeye. Dore kuri amashonga gikomeye. Ubu ntasigaje asigaje amanota 12 yo gukinira. Dore kuri amashonga gikomeye. Rutsiro mutsinze Vizio. Muhanga gatsinda cyangwa se Intare zigatsinda. Zimwe muri zo zahise zingana na Vizio. Kuko zose zifite inota. Muhanga ifite ubusa. Ariko Intare yahita inganya na Vizio. Oye gute se Vizio ifite 6. Intare yahita igirane ikanganya yahita igirane. Uzi ko Intare ifite 6 nako Vizio ifite 6. Eh, Vizio ifite 6. Yafite yose. Nibwo ngo Rutsiro gutsinda no match. Ikagira amanota 9. Izi ngizi zikanganya. Izo umuntu birashamira. Hasiga amanota 9, urumva? None umuhanga yo nitsindwa. Irabirushwa amanota 9 n'ikipe ya mbere. Irabirushwa amanota 9 n'ikipe ya mbere. Ariyo amanota asigaye. Rabyapfa. Rabisaba yuko izindi kipe ziza biratakaza gute gusa bro. Ekipe ya Vizio ni nziza. Nubwo ngo ekipe ya Vizio isiga match isigaranye tuzasohokamo. Uziko uretse match ya Rutsiro niza izongeye ndivuga ngo match tuzikurikira ngiye kuzisohokamo yasohotse kuri Rutsiro irasohoka kundi ntabwo bita batangira ryabo kuri basoreje atajya muri turi kimwe none batangira kuyasorejweho kuri kwiruka cyane bro. Ah nese ive kwari kwihura. Basoreza ubundi akenshi bitasoreza kuye mwasa. Nibo wakinye na Rutsiro. Nibo kinye na Rutsiro. Ukahita ukina returu na Rutsiro na none. Cyangwa udatakira Muhanga. Ubundi niko bigenda. Reka. Aho udatakira na Muhanga. Atakira Muhanga. Ni Muhanga. Ni mpamvu ngo ngo ufite imikino itatu izasohoka. Ariko erezima ifite amanota iri kwitwara neza imeze neza. Iri kwitwara neza. Ako nyine wibuke ngo ayi Muhanga reka mugwizukura ahantu ha mbere hagoye ni Rutsiro gusa. Nishyoronge. Urambwaga ko amanota 3 Nishyoronge. Atazayatamira. Vision yatsize ayi ntari igitego kimwe. Nishyoronge Vision reba nabizahagwa. Ariko ubwo ibyo nabikubwiye Nishyoronge Vision reba nabizahagwa. Ariko ubwo nanone urumva intare zigomba kugira Rutsiro. Urumva? Muhanga izagira Rutsiro. Zikanya ni Muhanga. Nubwo hari ikipe iragira Rutsiro n'ingo. Yego Rutsiro ifite amahirwe. Nubwo ngo iyi kipe ya nubwo ngo ntuza niyo ya mbere igiye gukinira Rutsiro. Vizio. Rutsiro ifite amahirwe menshi. Vizio niyo ya mbere igiye gukinira Rutsiro. Niyo ya mbere. Kuko Rutsiro yasohotse kabiri. Heyila. Uyu munsi rero kuko isaha 9 Intare ziraba zakira AS Muhanga. Rutsiro yakiri ikipe ya Vizio uko urutonde rumeze 4-6 ya Vizio 4 ya Rutsiro rimwe ry'Intare na busa bwa AS Muhanga. Reka twumve abatoza barimo Gatera Musa, barimo Muvunyi Fils, barimo Mbarushimana Abudu ndetse n'umukinnyi wamanukanye n'ikipe ya Vizio akaba yitwa Nizeyimana Claude bakunze kwita Rutsiro. Ubundi tugaruke tunamamaza.
ubwo Yves kuri gahunda turebere uko twumvisha rwose abo batoza ndetse n'umukinnyi twumva uburyo biteguye imikino igiye kuba mu kanya imikino iza gusiga imibare hano uburyo yidurumbanyije cyangwa isubije urudu tuzatubabwira uko bimeze aya masaha igiye kureba nta kintu wasaba ikintu na kimwe byose biba byarangiye igisigaye n'abakinnyi gukina n'ubuyobozi byabo bwabikoze abasigaye turategereje abakinnyi ko baduha umusaruro nta kindi kuko byose byarangiye hari igihe usanga amayikipe menshi yo mu ntara bavuga ngo ntabwo turi buze gutakariza iwacu ariko tuze kugerageza tubone uko n'ibishaje tubona n'utari imwe hanze wowe ku giti cyawe nawe nicyo niko ubitekereza cyangwa yaba hanze yaba no mu Rwanda yaba no wanakiri hose n'ikintu rero sinzi turi abanyarwanda nta hanze y'igihugu tuba twagiye turi abanyarwanda tumenyereye mu Rwanda turahazi hose kuvuga ngo inota rimwe hanze cyangwa atatu mu rugo byose byemba mbona ari kimwe icy'ingenzi iyo umuntu ari concentra ariho hose ugombe ushake amanota atatu kuko ekipe nka Rutsiro navuga ko ari ekipe nkuru ni ekipe igomba gushaka atatu ahariho hose nta hanze rero ni mu Rwanda yaba ari Kigali ni ugushaka atatu yaba ari hanze y'Ikigali nawe nyine ni ugushaka amanota atatu ariko koca ekipe ya Vizio nayo iri kuvuga ko idashaka kuzamuka nta mukino n'umwe itsinze ngo iribuze no kuza kubikora itsinzwe iribuze no kuza kubikora kuri Rutsiro wowe ku giti cyawe turetse ibya ekipe muri rusange wowe yiteguye gute niteguye neza kuvuga ni kimwe no gukora ni ikindi ni ibintu bibiri bitandukanye iyo ni gahunda yabo bateguye nta wayitindaho niko babipanze ariko ibyo upanga byose ugomba kumenya ese wowe ugiye gukina nawe n'abameza se twe natwe tumeze neza turi ekipe nkuru niko navuga gusa uko babiteguye hano turi iwacu twebwe igisigaye ni ugutegereza tukareba iribuze kuba nyuma ya match hanyuma n'icyo wasaba abafana turi gusoza icyo nasaba abafana hano nta kibazo pe inshingano zabo barazikora barabizi pe abafana icyo tubasaba ni ukuza kudushyigikira kandi bajya babikora nta kibazo pe bajya babikora igisigaye ni ukuba ni amasaha gusa niyo dutegereje murakoze cyane koca murakoze nawe bo maci murakoze cyane ni imikino ya playoff yo mu cyiciro cya kabiri murimo murakina itsinda murimo nta muri ku mwanya wa nyuma uno munsi muraza gukina n'ikipe y'Intare ni umukino mwitwaye mwiteguye gute urakoze ngira ngo ni match nziza tugiye gukina n'ikipe y'Intare ku kibuga cyayo ni ikipe ikomeye turiteguye neza twatangiranye ibibazo bitandukanye ziriya match ebyiri za mbere match ya mbere navuga ko imyiteguro itari ijana ku ijana hanyuma twinjira muri match ya kabiri n'ibibazo byo kubura abakinnyi donc twagiyemo tubura abakinnyi bane umwe yari arwaye batatu bari suspendi hanyuma tugitangira match duhita tuvunikisha nanone undi muntu biradukoroga ntekereza ko ahanini muri izi match ebyiri nizo defaite twagiye tugira uyu munsi rero tugiye gukina n'Intare navuga ko ari finale kuko gutakaza kwacu egare ko tuba dusinyiye kuguma mu cyiciro cya kabiri kuri ubu abo bakinnyi mwari mwagize ibibazo batari bahari ubu barahari urebye tumaze kurekiperamo urumva bari abakinnyi hafi batanu tumaze kurekiperamo bane rero ndatekereza ko bari budufashe bihagije umwe niwe tudafite niwe utaragaruka kugeza ubu ndizera ko abo ngabo bari budugira icyo batanga ku ishusho ya ekipe hanyuma mwebwe intego n'ubundi ihari ni ukuzamuka mu cyiciro ya intego kugeza ku uyu munota ni ukuzamuka mu cyiciro cya mbere kuko nubwo turi abanyuma mu itsinda dufite zeru abandi bafite atandatu ane ariko biracyashoboka hanyuma koca ubu ngubu mwebwe ni iki ndetse n'abafana muri rusange kimwasaba ubuyobozi ndetse n'abafana muri rusange buriya abafana bo baragora kuba abafana
niba bashaka kujya mu mibare bavuna sibo bonyine ni buri wese ariko bo babyifuza na gatoya birumvikana ko match duheruka gukina twatsinzwemo na Rutsiro bari bitabiriye ari benshi byanze bikunze rero bacitse intege biragoye kugira icyo wabasaba ubu ahubwo twebwe nitwe twabasabisha resultat z'uyu munsi tukazibaha hanyuma noneho tukabona kuzabasaba kuri match twazakurikizaho naho ubu kugira icyo wasaba wabo bavunnye byaba bigoye ariko ubuyobozi bwo kugeza ubu bigaragara nabwo harimo abagenda bacika intege ariko hari n'abo tukiri kumwe baturi hafi ku buryo ubona ko support y'ubuyobozi yo kuri ekipe iracyahari sawa coach mu match sawa merci yego coach mumaze iminsi murimo muritwara neza mu mikino ya playoff y'icyiciro cya kabiri kugira ngo muzamuke dore ko ari ibintu mu myaka yari yashize byari byarabagoye ikipe ya Vision kuri ubu ngubu mwiteguye gute umukino w'uno munsi murakoze ikintu cya mbere ubwo turiteguye match y'uyu munsi tuzi ko ari nka yo finali ishobora kuduha gutera intambwe ishobora kutuzamura mu cyiciro cya mbere kandi ikindi tuzi ko tugiye gukina n'ikipe nziza nimba munibuka neza muzi ko iyi kipe ari nayo twigeze guhura kuri finali ikadukuramo kuri penaliti urumva ni match ifite ikivuze cyane kandi n'ahantu duhuriye twese dushaka kuzamuka urumva ni match duha agaciro cyane ko kwitwara neza ku uyu munsi kuratuma dutera intambwe gana mu cyiciro cya mbere kuri ubu ngubu muri ku mwanya wa mbere n'amanota atandatu nibanga mwakoresheje ubundi ni irihe mu mikino ya playoff ndetse n'imikino y'igice cya kabiri dore ko amaze iminsi mwitwara neza ntekereza ko ibanga ryo waba riturekeye kuko ntabwo turarangiza kompetisiyo iracyakomeza icya mbere ni ukugerageza kuba hafi y'abakinnyi y'abagiteri kuko nibo baduha umusaruro kindi twagerageje kuba twakora selection nziza kugira ngo tuvange tuzanemo abakinnyi bafite experience bivuze bashobora kudufasha muri iyi mikino ya playoff kuko imwe na rimwe hari igihe usanga individuality arizo zikora cyane mu mikino nk'iyi ngiyi ufite abakinnyi rero beza bafite maturite bakuze babishobora kugufasha kuba watera intambwe hanyuma coach ku bakinnyi ufite hari umukinnyi n'umwe ufite ikibazo ekipe muri rusange imeze gute mfitemo nk'abakinnyi nka batatu cyangwa bane bafite ikibazo cy'imvune tugikurikirana ariko ntabwo ariyo excuse cya mbere ni uko wabura tuba dufite abakinnyi benshi kandi bose bafite lisansi wabura hari n'undi ujemo ushobora gukora diferense cyangwa se akagira icyo yongeraho ko mugenzi we agejeje turabizi ni match ziba zigoranye niyo mpamvu tugerageza natwe guturuna effectif ngo bibe byadufasha kugira ngo n'izo mvune zizagaruke byibuze bameze neza abakinnyi mwongeyemo wari ubavuze ni abakinnyi barimo Ishimwe Kevin barimo Nova Bayama ndetse n'abandi twagiye tubona batarimo barabanza mu kibuga umusaruro bakeneyeho niwe uri kubabonaho cyangwa hari ibindi bagisabwa umusaruro burya ntabwo urebera mu kibuga gusa ureba muri rusange na gurupe uko ibibanye kandi ikindi iyo bajemo muri retari abo wavugaga bagiye bava mu makarabu yabo baravunitse ni ukuvuga ngo bisaba igihe ikindi nta n'ubwo ari no kubazana kugira ngo babikoreze umutwaro uvuga ko wakunaniye ahubwo ni ukuza kugira ngo bongere ingufu kuri barumuna babo uyu munsi rero umusaruro baduha twebwe turawishimiye kandi hari intambwe ekipe irimo gutera ntabwo ari ngombwa ko kugira ngo ekipe yitware neza ari uko Nova cyangwa Kevin bagiye mu kibuga biba byiza kurushaho yaba ari mu kibuga yaba atakirimo ekipe ibashije kwitwara neza kandi iyo yitwaye neza ntekereza ko nawe ku giti cye aba yishimye kuko ni intambwe abateye hanyuma nicyo wasaba ubuyobozi ubuyobozi cyane ndakomeza mbushimira kuko kugeza uyu munsi barakomeza kutuba hafi ikindi ni no gushimira aba sportifu mu mpande zose kuko ubona ko bagerageza nganashimira cyane federasiyo y'u Rwanda cyane na departement y'abasifuzi kubona barimo bagerageza kwitwara neza kuri match zayo zose ubona nta polemike ziri kuvamo cyane nk'ubushize ubona ko ari intambwe turimo gutera kandi nidukomeza gushyira hamwe uyu mupira w'amaguru turawuzamura hanyuma abafana b'ikipe ya Vision muri rusange bo wabasaba iki ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru
Cya mbere ndabanza kubashimira cyane inkunga bakomeza kudutera, yaba mu bitekerezo, yaba ari na presence yabo bagera mu kibuga. Natwe turi hano kubera bo, turagerageza gukora igishoboka cyose kugira ngo dukomeze tubashimire, kandi nzi ko nabo ubwabo bakoreho igishoboka cyose kugira ngo zibe yatera imbere. Ni iby'agaciro rero iyo ufite abafana bagerageza kukuba hafi igihe icyo ari cyo cyose, kandi natwe turabizeza yuko uyu mwaka uzabashimisha uko dushoboye. Kuri ubu muri Rutsiro cyangwa muri kujya Kigali? Mwaraye Rutsiro? Ntabwo twarayeyo, kuri ubu turi hafi kugerayo. Tugeze i Karongi, ariko mu gihe gitoya turaba tugeze Rutsiro. Sawa Coach Bomaj. Murakoze kandi nama akazi keza. Murakoze cyane. Rutsiro, umwe mu bakinnyi bamanukanye na ekipe ya Rutsiro ndetse mukaba mugeze muri playoff. Muri rusange ndabaza nkubaze, imikino yo mu matsinda ni imikino mwe twarimo gute nk'abakinnyi b'umukino bamanukanye na ekipe? Imikino yo mu matsinda uburyo twitwaye nk'abakinnyi twese muri rusange twamanukanye na ekipe, wumvaga dufite intego yuko nta match n'imwe dushobora gutsindwa, kandi mu by'ukuri iyo ntego twayigezeho. Ubwo rero turavuga ati ubwo tugiye muri playoff naho tugira izindi ntego, tuvuga tuti naho nta match n'imwe tugomba gutsindwa, nta n'imatch tugomba gutakaza. Ni muri urwo rwego rero iyo ntego twihaye kugeza magingo ya niyo ikomeje kudufasha. Hanyuma uyu munsi mufite umukino mugiye gukinamo n'ikipe ya Vizio mugiye kwakira, iyo ku mwanya wa mbere ni umukino mwiteguye gute? Ni umukino twiteguye neza, gusa match ntabwo zisa, ariko iyo tugeze nko muri izi match za playoff buri match yose uba ugiye gukina aba ari finali. Ntago njyewe nk'umukinnyi mukuru ndi bwitwaze ngo nuko ndi wacu wenda ku kibuga cyacu, oya. Match ni match kandi finali ni finali. Njyewe buri match yose ifata nk'amanota atatu, kandi impamvu umuntu aba ari hano cyangwa se aba ari guhangana aba ari muri business y'amafaranga. Ubwo rero bivuze ko prime ntagomba kuyitakaza uko bizagenda kose. Ubwo rero aba ari yo ntego match. Ndayiteguye neza, meze neza, nta kibazo, haba muri rusange na bagenzi banjye, mbese buri kintu cyose kiriho muri ekipe ya Rutsiro FC tumeze neza, nta kibazo rwose, turayiteguye neza, kandi turasaba n'Imana ikomeze kutuba hafi. Twizeye ko iyi match tutari buyitakaze, tugomba kuyitsinda. Ariko Rutsiro ni imwe mu makipe ya Rutsiro ni imwe mu makipe abantu bari bikizere cy'uko izazamuka bitewe n'uko yari yitwaye. Ni he bantu mwakoresheje kugira ngo abantu bahite bagira icyizere cyane ikipe ya Rutsiro? Ni ya ntego nakubwiye, urumva kuko twarimo muri ekipe mu cyiciro cya mbere umwaka ushize. Muri ekipe yose mu bakinnyi hafi 20-30 havuyemo abakinnyi bagera ku 8 ngira ngo, abandi bose turahari. Urumva rero nibyo nakutangireho kubwira, twagize intego kumva ko nta ekipe nimwe muri izi deuxième division ugomba kudutsinda. Niyo mpamvu rero twakomeje gukora kugeza magingo yatubigeraho, ku buryo tugeze no muri playoff maze gukina match ebyiri, tunganya imwe dutsinda imwe, bivuze ko n'ubu dufite intego y'uko tudashobora gutsindwa, tugomba gushaka amanota atatu. Icyo kintu cyatumye dukomeza mu mujyo mwiza, bituma abantu batugirira icyizere, abantu baravuga ati ikipe ifite gahunda, ni nayo mpamvu kugeza magingo aya tumeze neza kandi tukibiharanira. Yego, hanyuma nicyo wasaba ubuyobozi? Ubuyobozi bwa Rutsiro nta kindi mbasaba kirenze mu byo n'ubundi mba mbona mbonesha amaso cyangwa se numvisha amatwi ko buri bintu byose bihari, haba ibisabwa, haba ibyo nsabwa, haba ibyo nsaba byose bimeze neza. Hanyuma niki noneho uri gusaba abafana? Abafana ba hano mu Rutsiro ndabizi mukebera uyu munsi baraba bayuzuye rwose, icyo mbabwira, icyo mbasaba
nukuza bakaza bakadushyigikira natwe tugatanga imbaraga mu kibuga kuko haba umukunzi cyangwa umufana ikintu aba akeneye ni intsinzi. Niyo mpamvu natwe tugomba kubiharanira rwose uyu munsi bagataha bishimye bameze neza. Sawa, urakoze cyane, amahirwe masa. Murakoze cyane, namwe umunsi mwiza. Singira ngo abantu babumvise ibyo batangaje ubwo ikibuga kiraza kuba kitubwira ibindi. Abantu benshi ibi ni bya mbere y'umukino. Nta mutoza cyangwa umukinnyi n'umwe wigeze uvuga ubuyobozi nawe. Abaye amakipe yageze mu cyiciro yageze muri playoff. Ntako ubuyobozi butagize ni 110%. Barakoze, barabyiteguye mbere na mbere intare ibyo ni ibintu tutabonamo. Vizio twarayibonye imyiteguro yayo. Nari barabanuza uko baza bafite ibiro ufite ibiro byinshi afite ibiro 40. Ariko ubuze uko burese bafite ibiro 70 Imana. Sorry. Bafite imbaraga kuko. Bararya bararya neza abantu neza. Ari witwa Mangwe nduki na gatatu. Nta mukiri umwe mu Rwanda banganya ataye. Numwe bakina gatatu. Urumva ubwo Vizio nayo twarayibonye ubuyobozi bwayibaye hafi cyane kuva no mu gikombe cy'amahoro muri ya mikino Rayon Sports abantu bariyibonaga na nyuma yaho. Ikipe ya Rutsiro ni ikipe yagaragaje inyota yo kugaruka. Nta nubwo ni ikipe ribayeho nabi buriya iba mu cyiciro ribayeho neza pe ribayeho neza keretse ko twaba tuzamo tw'ubuyobozi bwa karere. Yego, akarere kutavuga rumwe n'ubuyobozi bwa ikipe ibyo ntibisanzwe. Ryaribayeho neza kabisa. AS Muhanga nayo uburyo yagarutse n'ingamba baje bazanye twarabibona. Ubuyobozi bushya ntabwo bwabura gusaza imigere no kugaragaza ko bashoboye. Ubwo rero ikibazo kiraza gusigara muri resulta mu kibuga. Abudumba rushimana ubwo ngo abafana b'ikipe ya AS Muhanga kugira ngo mureke gukomeza kumwikoma. Abudumba rushimana yavuze ati ku mukino wa mbere nari mu mikino ibiri yose nari mfite abakinnyi batanu batababanzamo bavunitse. Ati umukino ukina gatandatu witwa Peter yamaze kuvunika, ku mukino wa kabiri bari suspende, batatu bari suspende, uwa kane yaravunitse haciye iminota mike bacu yitangira undi ahita avunika avamo. Ati rero abakinnyi bacu bose yego ntibahari, atariko dufite icyizere ko nidutsinda match y'intare biriya byatangiye gusubira mu buryo kuko muri returu barababaje. Yes, muri returu barababaje. Hanyuma ubwo rero icyo ni icyiciro cya kabiri, ubwo turaza kuba turi gukora iziteza ko zigenda nako abakinnyi baza kuba ma ekipe yitegura imikino yo kwishyura. Harabura imikino ine tukamenya amakipe angahe abiri ya mbere aza mu cyiciro cya mbere. Kuzwa ko turatwarangira twamenya amakipe yo mu cyiciro cya ndetse n'andi abiri yongera gushakira urabizi gutangira zero, urabibonye ukuntu bivuna biranagora cyane. So hanyuma reka tuve aho ngaho twinjire mu mikino y'intoki, twinjire muri bale imikino iraza kuba ikomeza. Uyu munsi iraza ko haba imikino igera muri ibiri nk'uko abantu bari kuyibona hariya. Basketball African League semifinal kimwe cyakagwera ku isaha y'isaa 11 iyo bita Rivers Hoopers yaza kubikina na Al Ahly andaba ndyamye yo wese Libya. Iyi ndi Rivers niyo muri Nigeria mu gihe ku isaha y'isaa 2 iyo bita Tigers iza gukina Petro Cape Town Tigers. Cape Town Tigers Petro do Rwanda mwara busigayemo numwe. Rwivuze ko hagati ya Petro na Cape Town ndivuze kugira ku mukino wa nyuma. Ndyo navugaga ku munsi w'ejo yuko twabonye bari tunguranye cyane kurusha uko agiye tubona mu myaka yashize. Kuko amwe mu makipe twahaga amahirwe habonekagamo imwe cyangwa abiri. Uretse ko yaba Zamalek yatwaye igikombe bwa mbere yaje kuba iviramo muri kimwe cya kane. Mu gihe ikipe yitwa US Monastir yaje gutwara igikombe cya kabiri yaje kuviramo nayo muri kimwe cya kane. Muri kimwe cya kabiri hanyuma ikipe yitwa Al Ahly yaratwaye igikombe giheruka. Iyo niyo Misiri uko n'ebyiri. Al Ahly mu Misiri niyo muri Libya yaratwaye igikombe giheruka. Iyo yaje gukurwamo na Al Ahly yo muri Libya muri kimwe cya kane. Ubwo n'indi kipe izatwara igikombe se twitega ko umwaka utaha ishobora kuzahura n'ibyo bibazo. Wamenya ikipe yitwa Petro do Rwanda hari ukuntu irushanwa rizana ako kantu k'umwimerere. Urabizi ko nako byemeze muri Champions League kugeza ubwo Real Madrid ije ikabikuraho. Ngiye nkurikije ukuntu ikipe yitwa Petro do Rwanda yarwanye nta gihindutse iragera ku wa nyuma.
ariko ayo mama hirwe niribuze kuvaga ati Al-Ahli ni kipe ya River Zoopers. Yes, ni mikino neza gutangira ku isa saa 12 saa 11 I mean muri BK Arena ndetse ndi mukino azateganyije ku isa saa 2 namasaha yo mu Rwanda. Ubwora buriyo nta kundi ugura tubwira aho saa 11 ndabandiyo saa 11 ndabandiyo bonye banasinyanye amasezerano na MTN digital partner wa bar MTN na digital partner siko na patriot yasinya amasezerano di digital partner wa bar rwose ibaze ko rwose Eve umbabarire ugumeho nze nguhe na patriot kuko nako twagenda tuyirengeje ingoyi nubwo twayivugaho gato ariko yakoza akantu pe uzi gusinya amasezerano na BRD Bank Rwandese Development. Iyo niyo basinye amasezerano y'imyaka ingahe kaze nk'amafoto y'Ive rwose ntago na byagenda gutyo gusa Ive buri stand by rwose utwatuma turavuga ku mikino ya basketball ariko n'ingi nayo tuyivugaho ubwo twanavuga kuri ino bar yasenyeye iyo bita digital partnership na MTN tene buriya natwe buriya n'abantu bacu cyane dore ko muri gahunda ya biva mu mutima tuba turi kumwe cyane muri gahunda ya biva mu mutima se buriya harabazaye babwira kanze ndeba amafoto gato rwose babanyihanganiye gato nabonye ngo muri basketo studio tuhavira rimwe nabonye n'uwo bita Mimosa ministry wa minisport yarari aho bita ihuye ku munsi w'ejo yari ihuye twabigarutse ejo bari gufungura ikibuga ni cya gikorwa twavugaga Mimosa rwose bafunguraga ikibuga na witwa Masai Uji buriya yakinnye na kamaci yigeze gutera hose ubundi akiri cyane reka tsinkwereke basket cyangwa vole ka video rwose yarimo arakina basket ku munsi w'ejo kina n'abana bo ku Karubanda byiza cyane njye nakunze ministri wacu buryo yisanzura yabikunze cyane yawukiriye no ku rwego rwo hejuru ahubwo utagira ngo ni ikindi kintu nakunze n'uburyo imikino yose aba hari ubonye kuri jongrese yoroshye naho namubonye ariko ntabwo ari cyane ubonye uburyo igare se ari nyukira ntabwo ku igare se naho ni mubi ntabwo namubonye ntabwo wabonye hambere ibyo ubona baba we ive ko nciye intege ive ko nciye intege atikize ati hari internet ko ndabona bi ambwiye ngo birakunze nanjye narakunze yari kwiziza imyaka icumi ishize ishinzwe ku munsi imaze icumi patriot ko ari ubukombe bijyanye naje 2014 imyaka ifite kwigahura n'ubukombe bwayo yaratigisa ameze se nka za APR nk'izi za KPR ntabwo ari nka APR football club na za APR imaze imyaka ingahe imyaka imaze n'ibikombe imaze gutwara ntabwo bihura kandi nanone da n'izi za KPR zitangiye gutigisa hanyuma iyitwa rero patriot ku munsi w'ejo yizizaga imyaka icumi kumva rero mu kwiziza imyaka icumi yahise isinyana amasezerano y'imyaka itanu na banki y'igihugu y'iterambere papa abakunzi ba patriot none ntabwo turi bubakire we muradukizwa niyehe hanyuma ubwo aravuga ati iyi rero ni imyaka itanu basinyanye rero kandi akaba ari umuhanga wari witabiriwe n'abantu batandukanye barimo umunyamabanga uhoraho muri minisiteri ya siporo uyu ntakazi arakabonye muri ino minsi Zefani akaba yitwa Niyonkuru Zefani ndetse na ambasaderi wa Israel mu Rwanda akaba yitwa Ainat Weiss akazamo ni umuyobozi mukuru wa NBA Africa Claire Kamanzi hamwe na perezida wa FIBA Africa akaba ari Anbar Manave ndetse na perezida wa BAR akaba yitwa Amadou Galofal hamwe na perezida wa Ferwaba Mugwiza Desire n'abandi batandukanye barimo abakinnyi bo muri NBA nka Luol Deng'a ndetse na Joakim Noah. Joakim Noah umwana wa Yannick Noah shye basket iri rwego ruri hejuru cyane ikipe ya Patriot ikaba yasinyanye amasezerano n'ikibi amasezerano y'imyaka itanu y'ubufatanye na banki y'igihugu y'iterambere
BRD hagaze ate agaciro kayo aciro namonye katarimo gusa umuyobozi mukuru wa BRD Sainzoga Kampeta yavuze ati twishimiye gutangiza umubano wacu n'ikipe ya Patriot Basketball Club nk'umufatanyabikorwa wayo mu iterambere nk'umufatanyabikorwa w'ingenzi mu iterambere ry'u Rwanda. BRD ishyigikira abashoramari ku giti cyabo mu byiciro bitandukanye birimo na sport. Muri ubu bufatanye rero BRD izunganira ishoramari ryakozwe na guverinoma mu bikorwa remezo bya basketball hagamijwe guhuriza hamwe impano zikizamuka. Hanyuma rero Perezida wa Patriote yitwa Ndamage Clement we yavuze ko ubufatanye na BRD buhura n'icyerekezo cyacu cyo gukoresha basketball mu kongerera urubyiruko ubushobozi tuzamura impano muri uyu mukino. Inkunga yabo ntizakomeza ikipe yacu gusa ahubwo izagira n'akamaro ku muryango nyarwanda ndetse igire ingaruka nziza ku bukungu rusange. Inkuru yanditswe n'igihe urakubwira ngo amakuru igihe yamenye nuko ubu bufatanye bw'impande zombi buzahesha ikipe ya Patriot Basketball Club kubaka inzu y'imikino n'imyidagaduro gymnase. Tindi gymnase iraje muri basketball bari kubikora neza tumanurire na volleyball Patriot Volleyball Club rero ikibazo cya internet cyabaye ariko nta kibazo rwose bibaho. Yes, so ngibyo rero iyo ni ball cyase basket twaganiragaho reka dufata akanya gato twamareza ikorwa bacu tugaruke twinjira amakore kuvuga ku mugabane wa Afrika ndetse n'i Burayi kumwe nabo harimo umufatanyabikorwa witwa Nine Image Studio akaba ari image ikugezaho service zijyanye n'imbaraga z'amashusho n'amafoto aho tugore aho tugukorera rero amafoto meza gukora video z'ubukwe gukora amafoto y'ubukwe anniversaire bridal shower byagera kuri photoshop tukagukorera amafoto meza cyane tugukorera kandi filme documentaire photo express gukora filme nyarwanda live streaming ndetse n'ibindi byinshi harimo no guhura urubyiruko. Izi service twavuze haruguru ushatse uhamagara kuri 0722 81 0891 0722 81 81 ubwo rero ni muri Nine Image Studios akukubita ifoto uzavuga ati noneho nanjye ivumbi rigatumuka kujya n'umuntu agufotora akazagaragara igice kimwe garagara wese so ngaho ubwo hamwe n'abandi bafite ingorwa bacu bagiye batandukanye reka tubaha akanya twe turagaruka mu kanya. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm le paradis du matelas. Rwanda Farm matera nyarwanda. Where stories come alive from the heart of Africa, it's the BAL playoffs and finals. Join us in Kigali, Rwanda from May 24th to June 1st at the BK Arena. The biggest show in African basketball is here. 8 teams battling for the championship. Grab your tickets now at ticket.rw. Be part of history, all for the final.
Showtimes ikuzaniye filme mpuzamahanga udakwiye gucikwa mu cyongereza. It's a bunch of lunatics. That's what you deserve. Ari Kifaransa. Si vous voulez gagner dans la vie. Ndetse no mu Kinyarwanda amasaha 28 iminsi 7 n'ibyishimo bidashira. Gura bonma yawe wishimane n'umuryango wawe. Star Times. Enjoy digital life. Hagamijwe kurwanya ubwandu bwa virusi itera sida mu Rwanda. Abaturage begerejwe serivisi z'ubujyanama, izo gupima n'iz'ubuvuzi. Izi serivisi zirimo kwipimisha, guhabwa udukingirizo, kwikebesha ku bagabo no gufata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida. Ziratangwa mu bitaro no ku bigo nderabuzima byose mu Rwanda kandi ku buntu. Twese rero cyane cyane urubyiruko turashishikarizwa kwitabira izi serivisi kugira ngo dufatanye uru rugamba rwo kurwanya sida. Mugore utwite, nyamune kukimara kumenya ko wasamye, urakangurirwa kwihutira kwipimisha inda kwa muganga kugira ngo bagufashe hakiri kare kurinda umwana utwite. Erega kwirinda biruta kwivuza. Ubu butumwa n'ubwa Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami rishinzwe kurwanya sida. Yes, turagarutse rero mu kiganiro Sport Zone. Turimo turabwira Fatuma ko turi kumwe n'abari ko turi kumwe na Fatuma Mujura nyamuneka. Menye ngo bimeze gutya. Murwane n'abari bajura bazitandukanye. Bafatiye umwanzuro. Bajura turababurira kugira ngo ejo nawe bitakubaho. Ejo bakutazagucakira uko ikintu asibukurupango. Abawe. So aha ngaha rero nta kindi kiba kibaye kugira ngo bari abantu bose babyuke ni alarm security kuko iratabaza. Ni n'abasiribateri bamufashije. Iratabaza rwose. Ikaza kuba ati hari umuntu uri igipango, hari umuntu uri gutobora inzu yawe. Iyi ngiyi ni umurage iragumye gakora abantu ntibabigiremo impungenge, bafite kandi na kamera aho gushobora kuba wareba ibiri kubera mu rugo iwawe mu gihe udahari, bishobotse unasubiza inyuma ukareba ibyabaye nyuma. Bafasha kandi abakozi n'abakoresha, bafasha abakoresha kureba igihe abakozi bagereye mu kazi ndetse n'igihe bakaviriyemo. Abangaba n'ahandi babasanga uretse Nyabugogo ndetse ni Muhanga. 0780 13 17. Ive aduhaye yitwa Intracofit. Ni 0780 13 17 14. Yes. Kandi baranakupa. 13 17 14 nako kandi Intracofit ni bimwe mu biryo byiza navuga ati by'intungamubiri by'inkoko yawe. Kirungo rwose ushyira mu biryo by'inkoko yawe. Ikaguha icyo bita umusaruro. Icyo bita umusaruro. Urahamagara kuri 0703 1410 0703 7 8 5 4 muri Intracofit. Icyo kandi nuko inkoko yariye ibiryo birimo ikirungo Intracofit itera igira ifite umuhondo w'umwimerere. Urya kareti k'umuhondo keza cyane. So hanyuma muri handball bimeze bite? Muri handball ko byifashe nuko hagiye kuza irushanwa no muri nyuma yuko Iran RBC yango twagarutseho tubwira abantu kwitabira kujya kwisuzumisha, kwipimisha kujya mu bagaze. Twababwiye pe niko muhagaze mwabantu mwe abagabo badasiramuye mugerageze mujye kwisiramuza kuko ibingi bigabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida. Ariko none ntabwo bihagije kuba risiramuje gusa, wibuka unakoresha agakingirizo. Ariko umupapa udasiramuye muri ino minsi yicare yigaye. Ntabwo bigezweho. Yicare yigaye, kereka nimba azi ko turi. Nawe sifuza icya gatatu barabonetse ejo bundi perezida Ferwafa atubwiye ko basifuza ari benshi. Hirwa hakoreshwa amahugurwa. Ntidukeneye abasifuzi, mutubabarire. Mutubabarire rwose. Abantu rero barinde gukwirakwiza ubwandu mu gihe amenye ko andi ufata imiti kandi ubuzima bugakomeza. Rega no kwirinda gukwirakwiza ubwandu buriya nabyo byiza, nabyo no kwisiramuza bizamo. Kuko buriya bigabanya hejuru ya 75%. So mwibuka n'udukingirizo, ibintu byo kujya muri boutique ukabanza ukibwisha ati banza uyu nguyu ngenda ngo ntabwo nihuta. Ugere ati mpa agakingirizo wimanike. Ushobora gutinda ugasanga umuntu yihindutse. So kubera ko byaba ari n'amahirwe kuri wowe. Cyangwa ukagenderaho, ikibazo ni uko wagenderaho. Umuntu umvisha avuga ngo ni ukubikora ngo ni byiza, ngo ariko bikaba byiza cyane kurushaho iyo utabikoze. Yego.
Hanyuma twinjire muri handball. No muri handball rero mu mpera z'iki cyumweru kuva tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2024 kugeza ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2024 ni ku cyumweru rero ikigaragaza kuba habera irushanwa ryo kwibuka abakinnyi, abatoza, abakunzi ndetse n'abandi bari bagize umuryango wa handball bazize genocide cyangwa se genocide yakorewe abatutsi mwaka 1994. Ni irushanwa rero rizahuza amakipe yo mu Rwanda asanzwe yitabira amarushanwa atandukanye ndetse n'amakipe yo hanze y'igihugu cy'u Rwanda arimo igihugu cya Uganda ndetse n'igihugu cya Tanzania ariko kandi hakaba hari ataremeza kwitabira mu buryo budasubirwaho. Ubagabo amagomba gutangira ku munsi weje. Yego. Ubagabo amakipe ashobora guturuka muri Uganda ni Makerere University, hakazamo Prison Spear Handball Club, hakazamo UPDF Handball Club no mu gihe ayo muri Tanzania yo. Ayo muri nabaretse kujya buretse garuka gato. Mugerero ayo muri Tanzania arimo Ngoma Handball Club ndetse na Nyuki Handball Club. Mu bagore amakipe yo muri Uganda yitezwe kuzaza harimo n'umundi UPDF Handball Club, bakazamo Prison Handball Club ndetse na Makerere University tarabyemeza neza. Mu gihe kandi mu gihugu cya Tanzania abagore bashobora kuzaza ni GKT Tanzania. Mu bagabo rero mu Rwanda amakipe azitabira mu bagabo harimo APR Police Volleyball Handball Club, Gicumbi ndetse na UR Huye hamwe na Nyakabanda ndetse na UR Rukara. Mu bagore ari UR Huye, UR Rukara ndetse na 3 Stars hamwe na Gicumbi Women Handball Club. Yes, hanyuma ku mugabane wa Afrika champion yo mu gihugu cya Tanzania ku munsi w'ejo nibwo yashyirwagaho umusozo, hakinwa imikino yose igera kuri 8. Ekipe ya Mutibwa ndetse na Geita Gold zimanuka rumva, mu gihe ekipe ya Simba yaje gusoza iri ku mwanya wa gatatu. Mu gihugu cya Tanzania hasozwa imikino ya shampiyona ya NBC Premier League wabakinaga umunsi wa 30. Ni umukino wabaga ku munsi weje imikino yabereye ku isaha imwe, maze ikipe ya Simba Sport Club witwa Saidon Bazonyiza ndetse na Willy Onana Leandre baza kuba batsinda ikipe ya GKT Tanzania. Igitego kizaje gutsinda yeremenye umuzamu. Igitego cya kabiri si ya mbere si cyo mu natsa nk'utakigizemo uruhare. Yakigizemo uruhare cyane we no ubita Kratos Chota Chama. Hanyuma Coastal Union yanganyaga n'ikipe ya KMC Mashuja yatsindaga ikipe ya Dodoma Jiji 3 ku busa. Ihefu yaje kuba inyagira ikipe ya Mutibwa Sugar 5 utego 5 kuri kimwe, mu gihe Yanga Africans yaje kuba itsinda ikipe ya Tanzania Prisons ibitego 4 kuri kimwe n'ibitego 3 bya Stephen Aziziki yatsindaga top scorer. Hanyuma uwitwa Munyamungu baje kuba batsinda ikipe ya Kennedy Musonda naje gutsinda ikindi gitego. Hanyuma ikipe ya Namungu yaje kubitsinda ikipe ya Tabora United ibitego 3 kuri 2. Azam iza gutsinda ikipe ya Geita Gold ibitego 2 ku busa. Yves dukureho Rowa Thadi. Mu gihe rero ikipe ya Singida Fontaine Gate ibitego cyo bita Faisal Salum na Kagera Sugar ibitego 3 kuri 2. Azam urutonde uko ruhagaze nuko ikipe ya Young Africans iri ku mwanya wa mbere n'amata 80 yaje kuba itwara igikombe rwose yaje no kuba itwara kera, mu gihe ikipe ya Azam yaje kuba iya kabiri igira amata 69 iterekeza muri CAF Champions League, mu gihe ikipe ya Simba Sport Club nayo ifite amata 39 ikaba yazigamye ibitego 34, mu gihe ikipe ya Azam FC yazigamye ibitego 42. Simba izakina Confederation. Simba iva tujyane kuri Azam ugomba gukina CAF Champions League. Ubonye message ya Simba ya Ntunza yande ya kipe ya hizo ni ya man Hajimana oya ya Yanga kuri Simba tubere kuko bagera muri demi finale na finale bageze rega byo bajya bivuga CAF Champions CAF Confederation Cup muzaze ngo muzaze ngo niba mushaka ngo if you want to learn how to reach the finals of the Confederation Cup ngo tuba tumiye ku biro byacu
kugira ngo of the isoko champion in the set to come and learn kuya muzaze mwige muzaze mwicare mwige ku biro byacu baba we ngayo nguko rero ikipe ya GKT Tanzania ndetse n'ikipe ya Tabora United Ivedo yazama ariko bantu bayiboneye ikarifi ubwo zo zagiye ngiyo azam uje kubujya muri CAF Champions League Faisal Salum Faito umusore witwa Faisal Salum uyu mupapa Simba ngo imeze nabi ariko nayo mu Burayi ngo ameze nabi ariko no gukina mu Burayi mwaraze umupira kandi acyari muto ngibyo rero aho ni muri Tanzania ikintu kitwa discipline aho ni muri Tanzania tujye kuri top scorer ni Stephen Azizki batsinze itego 21 mu gihe uwitwa Faisal Salum batsinze itego 19 ubundi banganyaga umunsi wa nyuma ajya gutangira banganya Azizki rero mugerero umuzamu ubita Leymatampi niwe waje kuba cyera cyakina kuko none akinira ndamwemeye sinari mbara akagera shuga ni wa zamani kabisa reka twinjire ku mugabane yakoze clean sheet 15 tukiri ku mugabane wa Afrika ubwo wo bita Samuel to ubonye ko yakozanyije no bita Mike Bliss ni umutoza ikipe y'igihugu utoza ikipe y'igihugu ya Cameroon ntabwo ariyo gusa yungu yaje asimbuye Rigo Berson kuko banakozanyijeho n'umusaba gusa kuko n'umu ive kadoka video nta kibazo ka video ntako nashyizemo cyangwa duyo foto kagaragara nabi byagenze bute witwa Samuel Eto abantu bibaza ati byagenze bite kugira ngo abantu bakomeze gukoranaho urumva niba ngo imyitozo cyangwa se ikipe y'igihugu yagomba gutangira imyitozo tariki 6 urumva bitegura imikino wa Cap Venetien n'Angola hanyuma ni ntambara ibwaje kuba ivuka hagati ya Eto president wa federation urumva Narcisse Muere Kombi ni ministre wa siporo urumva ndetse n'umutoza w'ikipe y'igihugu Mark Bliss urumva ngo byarangiye rero Eto abwira urumva ngo Eto yatumije icyo bita inama ngo mu gutumiza inama ngo uwo bita Mark Bliss yazanye ngo n'intumwa ya ministeri yitwa Cyril Toro l'envoyé spécial du ministre ndetse n'abandi bamwungirije sibyo Eto ababwira ko batagomba kwinjira aho ngaho Eto arabwira ngo mutwubahe respecto nu Toro atari ko ndakuba ngo Eto ati uwandeka nkakora n'abantu dukorana ntse no ntabwo muri gukora urumva nti ngiye mfite itegeko rivuye muri ministeri kwa ministeri muri ministeri uwo ni Toro hanyuma Eto yaje kongera gukozanyaho n'umutoza amubwira ati mumeze neza ati meze neza ubwo ni umutoza urumva ndagusabye Messi niba uguma hanga aho hagume cyangwa se niba usohokana nawe muri ministeri ugende urumva undi umutoza ati kucyumbaza kucyumbwira muri ubu buryo nabandi ngende perezida urumva umutoza nati nanjye ariko ndi umutoza urumva Eto rero bakomeje gukoranyaho urumva ahubwo Eto aramubwira ngo ariko uzi ko njyewe ndi umutoza urumva nako umutoza aramubwira ngo uzi ko mazi amezi abiri hano wowe wari uri hehe abwira Eto Eto aramubwira ngo je suis le président du président umuntu wenyine ukora politiki hano ni perezida wa Cameroun Paul Biya ati niwe ngo mwe ntimudesida ngo njye ndi perezida wa federasiyo ntabwo wagombye kumubwira gutyo urumva ati nanjye nabayeho umutoza mba n'umukinnyi rero ntabwo ugomba kumbwira muri ubwo buryo urumva hanyuma turakomeza ngo sura bizi ko nabaye umutoza undi arawateye ngo wabaye umutoza ibyumweru bitatu turasemene Eto arongera ngo ariko nabaye n'umukinnyi ukomeye undi felicitation urumva ngo arongera avuga ati ibi bintu wari wabona ntabwo nabikora iwanyu mu gihugu cy'Ububiligi nawe nta mpamvu ufite yo kubikora mu gihugu cyanyu cya Cameroon so bakozanyije amakuru haravuga yuko umutoza araza kuba ahambirizwa urumva ariko kandi umwe to namwumva ariko ubundi to nawe arakabije Eto nawe ariko Eto ni impande hari impande ebyiri hari uruhande rwa Eto ushobora kumva hari n'uruhande rw'umutoza kuko bavuga ko ngo bari bamaze n'igihe ngo umutoza amaze igihe ariko ntabwo yari ataravugana na perezida wa federasiyo
ariko nyine ngo ari no byinshi rero batumvikana birimo nabagomba kongereza no mugabo kuko no mugabo yazanwe na ministere aba no muri ikintu yazanwe na ministere ahubwo yazanwe na federasi yasa hambirizwe federasi yamuhambirizwe kandi ministere yatambwa ati ntabuza gutoza ikipe yanjye ini ikipe ni ya federasi ntabwo ari ikipe asi bari ya federasi cyangwa ari ya minisport minisport bibaho iyo hari uburyo ibafashamo kuko urabizi ko biri politikoma eto yabatsinda Mpamvu politiki igomba kwinjira muri siporo mugomba niba ari byo mudufasha muduha amafaranga mubiduhe ariko ntabwo muza kwinjira mu mitegekere ayo ngayo ntakibonye so reka tuve aho ngaho ntakibonye rwose ndakubwiza ukuri twinjire mu bihembo byo bita Global Soccer Awards byaberaga ku mugabane mu gihugu cy'Ubutaliyani ni bihembo urabizi ko mu cy'Ubutaliyani ye niho byabereye ukora nikizemo ko ari Dubai oya bya abanya Dubai niho bagize ariko nushaka kuri urasadi kugira ngo abantu tugere turebe uburyo abantu bagiye babye Kylian Mbappé yabaye ngo best men's player urumva ubita Manchester City iba club urumva best men's club Barcelona iba yabagore bariyo kipe nziza Barcelona ngiye ndabyumva ko nkaba ngababiri Mbappé tujye kubandi bamwita Sabi Alonso nawe ndabyumva cyane niwe mutoza mwiza eh nabonye agafoto keza papa ari kumwe na Arteta hamwe na Fabregas hanyuma bita Luciano Spalletti Luciano Spalletti aba coach career award mu gihe Buffon yabaye player career award ubwo ni nk'abakanyujijeho urumva mu gihe ubita ubwo tujye kubandi ahindure tujye kubayobozi harimo hindura tujye kuri I think ni Michael Arteta yabaye best coach Premier League urumva wa Premier League ni umukinnyi mwiza hanyuma uwo bita Atalanta iba revelation award nk'ikipe yatunguranye cyangwa se nk'ikipe yigaragaje ino saison mu gihe uwo bita comeback award yahawe bita yahaye ikipe ya Como ibita comeback award ko yaje kuba iba promoted muri Serie A komo ya Fabregas Fabregas ni waje kuba fatwa abanyarwanda bose bagitwaye babiyeranjije waje kuba uziko babaranje hanyuma abo bita Nasser El Khelaifi aba football leadership award umuyobozi mwiza mu gihe Karl Heinz Rummenigge yaba special career award mu gihe uwo bita Gigi Lever special career awards so ngibyo byo ni ibihembo byaberaga mu gihugu cy'Abataliyani si ibihembo gusa kuko no mu gihugu cya Espagne bahembaga Lamine Yamal yabaye ngo emerging player ngo ni umukinnyi mwiza w'umwana ubita sportsmanship awards yihabwa uta Gianluca Pesotto mu gihe hari Kane yabaye best goal scorer so ngibyo ibihembo byaraye bitanzwe rero muri Spain bite muri ntuza soka wa Espagne naho hatangwaga ibyo bita ibihembo bya season uyu ni umutoza wa season akaba ari umutoza w'ikipe ya Girona umutoza Girona rwose Sanchez niwe waje kuba atwara umwanya w'umutoza mwiza nyuma y'ikipe ye irangije iri ku mwanya wa gatatu igatwara noneho ikahita ibona n'umwanya wo gukina imikino ya Champions League bamwita rero Michel akaba ari umutoza w'ikipe ya Girona niwe waje kuba abona iki gihembo hindura turebe uwo bita Lamine Yamal yabaye under 23 umukinnyi mwiza utarengeje imyaka 23 yayigitsemo bita ba Rodrigo ba Takefuzo Kubo harimo abavandimwe ba Inaki harimo nuzo Nico Williams umva abwo rero ni nibyo ma ntago aribye cyaje ko mbangoma kujya Nico Chansavio on peut muri Girona hanyuma umu goal of the season ni ingiyi bamwita Jesus Arezzo ni umukinnyi wa Sassuolo ni waje kuba atwara iki gihembo igitego cyiza ni igitego yatsindiye muri corner umupira ukaragiye muri corner ujyamo corner byari byarutanga kiri muri so ukaragiye muri corner kabisa igitego kijyamo hanyuma tujye noneho ku mukinnyi mwiza wa season yaje kubita Jude Bellingham niwe wabaye umukinnyi mwiza wa season yatakibana cyane kubona Vini no muri Vinicius cyangwa uyu
Ni waje rero kuba akibona uyu Vinicius uyu Jude Bellingham ibariye iratangaje so far kuko yatsinze ibitego 22 atanga assist 11 urumva atwaye la Liga atwaye Super Coupe atwara Copa Trophy urumva atwara Liga ndetse atwara na Golden Boy atwaye la Liga Player of the Year atwara iyo bita Copa Trophy nka Best Talent atwaye rero na Golden Boy uyu nguyu ibingibi muri Bundesliga afite imyaka 19 nabwo yabaye umukinnyi wa season ya Bundesliga arongeye bikoze ku myaka 20 amwita Jude Bellingham amwita Artem Dovbyk umukinnyi wa Girona ne waje kuba top scorer muri La Liga Dovbyk twagiye kuri Dovbyk Artem Dovbyk naje kuba top scorer uyu munya Ukraine rwose akaba abimerita cyane hanyuma tujye muri top 5 league urebe uburyo amakipe yagiye ahura ari amakipe ukoranje ari 5 uburyo yagiye ahura uko zikurikiranye mu mikino yahuye top 5 ni Real Madrid Real nubwo ngo hagati ya Real Madrid Barca Atletico Girona na Atletico imikino zihuriye ubwayo hatari mandi makipe ari inyuma zabonye amanota ameze gute Real yakinye imikino 8 itsinda 6 inganya umwe itsindwa umwe bifite amanota 19 none amakipe atanu akomeye muri La Liga nyine uko zisezo zarangiye ni kubibona uko zagiye zo zihurira ubwabo uko twabona ngo Arsenal yagiye ikura amanota ifite 19 irarusha Barca 10 ubundi hano ho difference y'igikombe 2 aya kandi kubita umuhanganye Barca Atletico na Genoa zifite 10 Atletico Club kafite 8 uretse rero no muri Premier League agakipe kakoze Arsenal niko kayoboye Aston Villa Ibabu wicu ni kintu kawe nari amakipe yose uko ari na Arsenal Liverpool Manchester kaba kwa manota 13 uko na kipe yatsinde ari Aston Villa katsinze mine inganya umwe itsindwa 3 Arsenal nayo yari yabikoze pe yari yabikoze rwose n'ubwo bwa mbere nicyo kintu twabonye Arsenal yakoze yagerageje guhindura ino sezo yibagerwamo Aston Villa ubundi detaile yarazifunze yibagirwa mu Aston Villa Manchester yagize amahirwe faze arihura na Manchester arimo ba Rodri na Kevin De Bruyne none se udaprofise ikipe iri mu bibazo nk'ibyo wayifatirana rya si kimwe se cyo bayitse cyiza cyo kuyifatirana so ubwo yanyuma ni Spurs Spurs ifite 8 yarazikubise koko yatsinze bibigiri gusa hanyuma PSG irayoboye mu Faransa Monaco ifite 13 Nice 10 Lille 10 Catalonia no mu gihugu cy'Abataliyani igihugu cy'Abataliyani Inter ntiyazihonze se yarazikubise cy'Abadage bita Leverkusen nayo yarazikubise pe nakoze nta kipe rimwe yagiye imbere yaraziteye rwose kandi Dortmund banganyijeho mawe twagiye kuri Bayern cyangwa se mu Budage turebe uko bimeze Ive how are you Inter 20 Bologna Inter yaziteye zose yanganyijemo kabiri gusa Interne bicara umuntu ahita gutwara igikombe mu Budage naho Leverkusen niyo yaje kuba iri imbere hanyuma obita Karancherti we yamaze gutangaza ko nanasoza umupira zawurangiza muri Real I'm going to retire at Real Madrid ariko nanoza niko yavuze garuka gato naruka Modric niko yavuze nubwo ngo ntabwo ashaka kuzagira indi kipe ajya but first want another champions league ariko rero ndashaka indi champions league arayibona iri mu biganza bye hanyuma Greenwood wabonye ko yamaze kuhabwa igihembo cy'umukinnyi mwiza muri Getafe yahita anayisezera ubu ngubu rero Greenwood Manchester English kumugurisha ndashaka kumugurisha aka makipe akora amahano ngirashaka kumugurisha yagiye gura ati nigire muri Bundesliga amafaranga mu yaduhe mu dotu nabonye umushaka mana no dotu buno ni mura mana nyagasa ariko nago naye ndo mu petra ngo na prefera ku kinyi Manchester yafashwe nabi cyane yego cyane naye nagenda kaza na abumane shimwe ko bamurekuye uko ngaho garuka yari kuzyego data subira inyuma kandi umwana muto reka Greenwood cyari muto cyane cyari muto ni muto ni generation ya Foden hanyuma uwo bitero ziriko nyuma aho Kylian Mbappe bivuze ko ashaka kuza i Madrid abantu bagiye bagerageza kumushakira umwanya bakawubura makuru atangira kuba ko yagurishwa ariko yarabatereka ariko ntagurishwa ati nta gahunda yo kugenda ihari uziko uzinuza yiwe Riz Cross ni 1 billion yamayira afite amasezerano amugeza 2028 kereka nagura ari nasire anasire bari zamuga 2028 bwo amasezerano amugeza urumva rero biragoye kumujegajega hariya urumva hanyuma ndese ko afite abazari kura benshi ba Jose rero barahari bazabarekura
ntibazabura barekura amahirwe. Jose Luce Barros bakibagomba kurekura. Timore na nawe bamwongeje undi mwaka w'intizanye muri Tottenham. Binashobotse ngo umwaka utabaye. Ako ikipe nk'iza Leipzig zaza zifite iki kibazo. Mu kinkuru gutizwa. Timose. Kiri ni mwiza mana mu makipe nk'ari. Nta kintu akora. Ako ni mwiza mu makipe nk'ari. Dusoreze muri NBA. Witwa Thomas se wabonye ko yamamarije kuba perezida. Thomas Habimana Thomas bakunze kumva. Wabonye se wita Findi. Nabarafinda. Dore mu Bwongereza dodo. Mu Bwongereza. Abatoza bose bafite igipara next season. Ngo abogoshi bafite agahinda. Arteta sari. Arteta safite agasatsi reka. Nyine. Nyine. Aba batandatu bafite igipara. Tena agasatsi ntabwo birukanwa. Singuri. Shasinzi. Ntanaga nareba nabaragenda. Ntanga ishaka. Haryo rejo ni wa Liverpool. Uraho hirya. Uraho hirya ni bita za uyu mutoza muke buraza kudusaba nawe kuzamufata. Arne Slot. Umuntu afashe byoroshye ni Ange Postecoglou. Arne Slot. Arne Slot kabisa. Muri NBA, muri NBA nibwo bakinaga umukino w'umunsi wa kane, umukino waza guhuza ikipe ya Mavericks, Dallas Mavericks kinaga n'ikipe ya Minnesota Timberwolves, maze biza kurangira ikipe ya Minnesota Timberwolves itsinze ikipe ya Dallas itsinze amanota 115/105. Ubwo rero umukino byose bitubisaba ko bagomba gukina umukino wa kabiri. Ubwo ngo Boston Celtics muri East Conference itegereje izava muri West Conference, kuko bo bagiye kongera bakina umukino wa gatanu. Hanyuma ikipe ya Minnesota ni utsinda bazakina wa gatandatu, nayo ni utsinda bakina wa kane, kuko bashobora undi bakina imikino irindwi itanze indi ne igahita yikomereza final. Ubwo rero tuzareba tumenye ngo ese ninde uzasanga Boston Celtics ku nshuro ya 23 igeze ku mukino wa nyuma. Tuzareba ngo ninde uzayisangayo, mu gihe rero Boston Celtics ubushize n'ubundi yari yasohokeye East Conference maze kuratsindwa na Minnesota Timberwolves n'ubundi yo muri West Conference. Ya ngibyo, iyo niyo makuru rero twatubafitiye. Mu kanya gato mufasha Fabiaza ko bagezeho amakuru mu Kinyarwanda. Twe tuzagaruka ku munsi w'ejo saa 5 kugeza kuri saa 7 gusa kuri B Plus TV, ni guhera kuri saa 2 kugeza kuri saa 4 ikiganiro ni Sports Center Serge Santisana yakoze cyane Yves ndetse na Jeff, nabonaga ari uwa babiri ku buhanga bw'ibyuma bakoze cyane. Mukomeze munagirwe n'ibiganiro BTN TV ikomeje kubategurira.